Niwe ukomeje kugenda avugwa muri iyi kipe yambara ubururu n'umweru. Ese Cassa Mbungo André hari icyo ashobora gufasha ekipe ya Rayon Sport? Abafana b'ikipe ya Rayon Sport, duhure muri comment, mukomeze kugenda mutubwira niba mubona yuko uyu mutoza bita Cassa ari cyo ashobora gufasha iyi kipe yambara ubururu n'umweru. Andi makuru akomeza kugenda tugeraho kandi muri iyi kipe ya Rayon Sport ni uko ibyerekeranye n'amatransferi nabyo biri kugenda bitekerezwaho, uburyo mu kwezi kwa mbere ikipe ya Rayon Sport ishobora guhita yinjira mu isoko igura abakinnyi bagiye batandukanye, ndetse ngo bamwe mu bakinnyi ikipe ya Rayon Sport igomba kuzagura yamaze kugenda iganira nabo. Ahangaha muri ikipe ya Rayon Sport barashaka abakinnyi, barashaka abatoza, muri make barashaka impinduka zihagije muri ikipe ya Rayon Sport kugira ngo ikomeze yitware neza. Ni mu gihe kandi umugabo bita Murenzi Abdallah afite kugeza mu kwa kabiri ari perezida w'ikipe ya Rayon Sport, cyangwa se ari umuyobozi w'inzibacyuho muri ikipe ya Rayon Sport. Nyuma mu kwa kabiri ekipe ya Rayon Sport ishobora kuzatora undi muyobozi mushya utari Murenzi Abdallah, cyangwa se nawe yakwiyamamaza bikaba ngombwa ko ashobora gutorwa nk'umuyobozi w'ikipe ya Rayon Sport, dore ko benshi mu bakunzi b'ikipe ya Rayon Sport bemeza ko uyu mugabo bita Murenzi Abdallah ntacyo atwaye, dore ko uyu mugabo ni umwe mu bakoze ibigwi bikomeye cyane mu ikipe ya Rayon Sport, dore ko na papa we yakiniye ikipe ya Rayon Sport, umuhungu we nawe akaza kuba yiyobora kandi akayihesha ibikombe bya shampiyona. Ubwo bimeze gutya ariko kandi, Fall Ngagne nawe akomeje imyitozo. Uyu mugabo abamurebera hafi bavuga ko ari muzima, ariko umutoza Aruna Ferouz gufata icyemezo akamumanura mu kibuga kugeza ariko abatoza nawe wamaze kugenda agaragaza yuko nubwo yego ari umwataka udatsinda, ariko abantu bakomeza kugenda bavuga bati: "Ni gute umutoza ashobora gukina nta mwataka afite kandi afite abataka bagera kuri babiri kuri benshi?" Aho bamwe bemeza yuko ashobora kuba yarabanje witwa Asumani, ati yaza kubanzamo Asumani ntabwo ekipe ya Gicumbi yari gutsinda ekipe ya Rayon Sport. Ibyo byose ni ibyo abakunzi b'ikipe ya Rayon Sport bafata bakagereka kuri uyu mutoza bita Haruna Ferouz. Ku bwabo babona yuko mu ikipe ya Rayon Sport idakwiye kuba ifite umutoza mukuru nka Haruna Ferouz, yakabaye ahari ari umutoza wungirije, dore ko ari na 3 bayishimiye Didier, AS Kigali kimwe, APRFC kimwe. Umupira w'amaguru hano mu Rwanda, by'umwihariko mu ikipe ya Rayon Sport.